amakuru gatanu kuri gatanu. Reka tubabwire ko amakuru atugezeho ari amakuru mabi cyane y'incamugongo, aho Perezida Tshisekedi amaze gutereka ingabo za FARDC mu mujyi wa Goma, ariko M23 ikaba ibashubijeyo kubw'imbaraga zabo. Ni mu gihe kandi ibi ngibi byagiye bitangazwa kuva hirya no hino ko Perezida Tshisekedi afite umugambi mubi wo kugira ngo wabashe kuba yakwigarurira umujyi wa Goma. Ni mu gihe kandi M23 ikomeje kugenda ikaza umutekano ahitwa yuko hari ubuzima abukeya bw'abaturage, ndetse bakaba bashaka kugira ngo babashe kuba bahabyaza umusaruro. Ntabwo twabagezeho amakuru twirengagize kubabwira ko mwadusapotinga kugira ngo tubashe kuzamuka natwe mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Abasha kuba wakorana natwe, ubashe kuduha subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri kakazogera kugira ngo tubashe kugendana katwano katsana. Ni wa mwana wanyu umusamariyano utarasama mu cyaha inalilahi. Ndakubwiza ukuri rero, wewe ugifite ikibazo cyose cyari cyo cyose cyaba gikomeye, nuko wabasha kwiyambaza Nyagasani cyangwa se ukabasha gusengera aba baturage ba Kongo bari kugenda bahura n'ibizazane bikomeye cyane. Reka tubashe kubabwira mu ijambo rikomeye cyane rya Moise Katumbi, ryagiye rigaragara ku mbuga nkoranyambaga yose, ndetse ubwo yabashije kwiyamamaza ari kuvuga ko ibikorwa remezo byose bigomba kuzasanwa, ndetse n'ibyabashije kwangirika byose bizabasha gushyirwa muri gahunda. Ntabwo twabagezeho amakuru twirengagiza ibibazo byagiye bicacana hirya no hino, aho yavuze ko ihohoterwa ryagiye rikorerwa abaturage ba Kongo bose bazasubizwa liberty yabo, ndetse bakabasha kuba baringaniza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Perezida Tshisekedi nawe ati natwe byanze bikunze bigomba kuzubahirizwa. Nawe ngo ikitaragenze neza muri iriya manda ye ngo kubizagenda neza muri iyi manda, kimwe nk'uko ngo habonetsemo ikibazo cy'uyu mutwe wa emo. Ni mu gihe kandi abaturage bakomeje kugenda bavuga ko na miyoborere myiza yagaragara kuri Perezida Tshisekedi Tshilombo ahubwo yakomeje kugenda ateza akaduruvayo gakomeye cyane. Njye nababwiye ko nitwa Mr. Joyinda, kimwe nk'uko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joyinda TV. Wewe nta kindi usabwa kuba wakanda kuri ako kazogera asigaye, ubundi buri kiganiro cyose dukoze cyangwa se buri inkuru yose dukoze iturutse mu gihugu cya Kongo cyangwa se mu mpande zose z'isi, ko tugomba kuba twabasubiza mu buryo bwizewe, ndetse bikaba bimaze kuba ikintu cyiza cyane, ndetse bikaba bimaze kugaragaza amarangamutima meza cyane kuri M. Reka tubabwire kuri aya makuru yasohotse, ndetse akaba yarasohotse kuri itariki 29, ndetse akaba avuga kuri Perezida wa Burundi ukomeje kugenda yijundika igihugu cy'u Rwanda, ndetse nk'uko ari cyo kiri gufasha Redi Tabara, ariko guverinoma y'u Rwanda ikaba yaje kubihana, ikaba yaje kubihakana yivuye inyuma, kimwe nk'uko na Redi Tabara nayo ikaba yaje kwihakana mu buryo bwihuse cyane. Ntabwo twabageza amakuru twirengagiza ibibazo byagiye bicacana hirya no hino, aho igihugu gikomeje kugenda kivuga ko Perezida Tshisekedi ari mu bibazo bikomeye cyane, ndetse no gushaka kwiyenza mu buryo budakwiye. Reka tubashe kugana muri teritwari ya za Nyiragugu, ndetse bikaba bimaze kuvugwa ko muri za Nyiragugu nihamaze kubonekamo umutekano, ariko uwo umutekano ukaba uri kuzanwa na M23. Reka tubashe kubabwira ko mu gasantere ka Mushaki kamaze kwangirika bimwe birenze ukwemera, ariko emu ikaba yari itari yahabwa amakuru, ariko ubu ikaba imaze kuyabona, ndetse bikaba bimaze kujya mu buryo bukomeye cyane, ndetse emu ikavuga ko igiye gukora amateka atigeze baho mu buzima.
ni mu gihe kandi ibi bintu bikomeje kugenda bigaragarira mu isura mbi ndetse n'ububasha bubi cyane butari bwiza cyane ku gisirikare cya FARDC aho gikomeje kugenda gikoresha amarangamutima ndetse bakaba bari kurwana ndetse bari kwica bivuye inyuma kandi mu buryo butari bwiza cyane. Nge nababwiye ko buri kimwe cyose kizajya kibagereraho ku gihe. Reka tubashe kwifashisha n'iki kinyamakuru cya Rwanda Tribune ndetse kikaba gisanzwe gisohora inkuru nziza cyane zizewe kandi zirimo amarangamutima y'ukuri ndetse kugeza aho ngubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ku gisirikare cya Kwazirwaendo ndetse na FARDC kuba hari ibyo batari kuzuzanya cyangwa se bagire ibyo bagiranaho ibiganiro. Nge nababwiye ko buri kimwe cyose kizajya kibagerera ku gihe ku bw'imbaraga zanyu muba mwaduhaye kandi tukabona ko mudusupportinga mu nzira nziza cyane mu buryo bwiza cyane mu bubasha bwiza cyane. Ni mu gihe kandi amahanga akomeje kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi agiye guhagarikirwa ndetse n'imbaraga zose yatizwaga zigiye kubona zigiye kugera ko kangaratete. Ntabwo twabageza amakuru twirengagiza uyu mugabo Moise Katumbi ubwo yashingaga ishyaka ndetse kugeza kuri izi saha akaba ashaka kujya ku perezida ndetse n'iryo shyaka akirifite ariko amahitamo akaba ataragaragara cyangwa se abonekerwe buri muntu uwo ari we wese. Ni mu gihe kandi ngo wibuke ko iri shyaka ko ryaba rikomeye na Perezida Tshisekedi nako yarihozemo ngo nuko yaje guhinduka mu minsi mikeya ndetse akirenga ageza izi nshuti ze mu buryo butari bwiza cyane. Reka tunyarukire ndetse mu mujyi wa Kinshasa abo ibintu bikomeje kugenda bigaragaza amateka mabi ndetse no mu bubasha butari bwiza cyane buri kugenda bugaragarira amahanga yose. Nge nababwiye yuko ngo buri kantu kandi kose ko tuzajya tukabagezaho ndetse kuba tukabagezaho akaba hari ku bw'imbaraga zacu ndetse no ku bw'imbaraga z'abandi. Reka tubabwire ko ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane ndetse abamahanga akomeje kugenda avuga ko uyu mugabo Moise Katumbi ngo naramuka agiyeho mu bintu yiyemeje byose ko agomba kuzabyubahiriza bitewe n'uko ngo abenshi basanzwe bajyaho ndetse bakirengagiza indahiro zabo ndetse niba nazuba ibyagiye bishyirwa ndetse binemezwa ku marangamutima ndetse yagiye akorerwa mu baturage ijonjora yicwa rubozo ndetse no gufatwa ku ngufu. Ibi byose bikaba byaragiye bigaragarira imahanga ndetse bikaba byaragiye binatangazwa no mu mubare ko Perezida Tshisekedi yagiye abihakana. Reka makuru yacu duse nkaho tuyaganisha ku musozo ariko ntabwo twayaganisha ku musozo tutabanje kugana kuri Jean Pierre Bemba ukomeje kugenda ahungabanya igihugu cya Congo ndetse avuga ko Perezida Tshisekedi ngo yakoze urugomo ndengakamere. Reka makuru yacu tubashe kuyasoriza hano turaza kuyabageza mu kanya.